Abakobwa tumaze gukora no ku ishuri, tukajya ku ishuri tumaze gukora nk'akazi, kubera tugeragayo tugakina, twarangiza tukabona tukiga, twamara kwiga tugataha tugakora n'imirimo, tukabona tukiza kureba ku mazi. Hanyuma mukaza ku mazi. Ubu muroze, birarangiye rero, ejo ni uguhita mujya ku ishuri. Oya, turonga koga tukwita dutaha. Nimwongera guhita mutaha ejo mu gitondo no guhita mwambara twa iniforume, mucokamo ba ku ishuri. Nta bintu byo kuvuga ngo murongera kubyuka mwoga. Muba mwarangiye mwoza ahangaha ku Mu gitondo niho turogaga, tukisiga amavuta yacu, tukagenda ku ishuri. Akagenda ku ishuri. Ariko uyu dore aba yayazanye, yayisize gusa, arongera kwisiga mu gitondo. Hanyuma se ko mbona mwoga, mufura ryari, mumesa ryari imyenda yanyu? Kuwa gatandatu no ku cyumweru nibwo muyimesa. Hanyuma mu yindi minsi mukaza koga ahangaha. Tukaba tubereye mu gakaritsiye turi kwikina nk'agapira. Ntabwo mujya gusenga, ko muvuga ngo mumesa ngo kuwa gatandatu no ku cyumweru? Aho mujya gusenga? Kuwa gatandatu tuba tuyaranze agakoni ko kujya gusenga. Usengera he? Nyenze kuzara ku bapeni. Ku bapeni. Wowe usengera he? Ku musigiti. Wowe? Tujye tujya mu ishaga mu bapeni. Mu bapeni. Mwese abenshi mujya mu bapeni mugasengerayo. Hanyuma se babigisha iki ku rusengero? Muba mugiye gusenga, babigisha iki? Kuryama dusenze kugira inzu zitatugwaho n'imiyoboro y'amazi itayoka, tukabisengera Imana ikaturinda. Amen. Nibyo ngibyo musemu. Bakanatwigisha ntituzatugama. Ngaho dusengereho gatoya twumve. Ni izina ry'Imana na Data na Mukadafitifu na Arona. Uyu musekare gusenga birakomeye, isengere rata. Na Roho na Mukadatifu na Amen. Ndabizi ni izina ry'Imana Data na Roho. Subiramo turebe. Zongera. Ni izina ry'Imana Data na Roho. Baravuga ngo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Siko bavuga? Reka nze muvuge. Eh. Mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.